kondera tikimbe ya ya twongeye kubasuhuza mwese abadutega amatwi mu biganiro bitandukanye dukora ku biyaga bigari cyane cyane ku Rwanda. Muri iki kiganiro turibanda ku byerekeranye n'ingirwamatora irangiye mu gihugu cy'u Rwanda, tukaba iri sesengura tugiye gukora turifatanyije n'umunyamakuru Obedi Ndahayo ukorera ikinyamakuru Intambwe. Obedi Ndahayo, nguhaye ikaze muri iki kiganiro kugira ngo dufashe gusesengura uko ayo matora ngewe nita ingirwamatora ukuntu yagenze n'ukuntu ubu noneho umwuka abantu bahumeka nyuma y'uko ibyavuye muri iyo ngirwamatora bitangazwa. Uraho urakomeye Obedi Ndahayo? Muraho neza cyane Tarisisi Cyane turakomeye hano mu Rwanda. Urakoze cyane rero gusuhuza abatwumva abumva ikinyamakuru umunyamakuru, hanyuma turasesengura nk'uko tumaje kubivuga ibyaranze iriya ngirwamatora ngiye niko mbyita. Turareba bwa mbere ibintu bitatu. Igice cya mbere turarebera hamwe ni iyihe mirongo migari yaranze ukwiyamamaza kw'abakandida uko ari batatu. Hanyuma ku ngingo ya kabiri turebere hamwe ese mu kujya gutora abantu babyitabiriye gute, ni bande babyitabiriye, harimo n'abatarabyitabiriye, byagenze bite, icyagiye kigaragarira nkamwe mwari muri aho ngaho kuri tere muri hirya no hino. Icyiciro cya gatatu noneho turebe musesengura gute nkamwe b'abanyamakuru ba politike, musesengura gute ibyagiye bigaragara mu byatangajwe na komisiyo ishinzwe amatora ndetse n'abakandida bahatanaga na Kagame disikuru zabo bagiye bavuga. Nibyo ngize izo ngingo eshatu ko tugiye gusesengura rero. Reka noneho nguhe rugari rero mutubabarire, reka nguhe rugari Obedi Ndahayo, nkawe nk'imirongo migari ushatse nko kubwira abantu muri makeya ibyaranze ukwiyamamaza muri iriya ngirwamatora ngiye niko mbyita, wabwira abantu ibintu bigaragarira amaso cyangwa byihutirwa wageza ku bantu ubona byaranze kwiyamamaza kw'abakandida batatu n'ibihe? Murakoze cyane Semana Tarisisi. Ingirwamatora cy'ubwo n'imvugo yawe eko niyanjye ku mpamvu zanjye ibyo birumvikana uvuge amatora rwose. Abakandida batatu yari Kagame, ari Mpayimana Philippe ndetse na Dr Frank Habineza. Mu kwiyamamaza n'ubundi cyabaga cyitezwe n'icyari gihari ni uko abakandida ntibanganya ubushobozi, yaba mu bikorwa yaba mu bushobozi bw'amafaranga, kuko nabyo byabaraga mu buryo ubwo ari bwo bwose. Ntabwo abakandida banganyaga ubushobozi. Kagame yabarushaga ubushobozi mu bintu byose kuko amara igihe ni umuyobozi, afite ubushobozi mu buryo bwose. Ishyaka yari ahagarariye ni ishyaka rinini niryo riyoboye igihugu. Ntabwo n'ubundi no mu kwiyamamaza byagombaga kuba bari bungane.
n'ababaga babashyigikiye ntibanganaga. Perezida Kagame abo yiyamamazaga bose yabaga ashyigikiwe n'abaturage benshi tutarajya kumenya niba barabaga baje babishaka cyangwa batabishaka, ariko babaga ari benshi, bari abantu benshi cyane. Ubwo ni kuba utwo twaza kutugeraho uburyo babaga baje, ariko ubwo babaga ari benshi. Hanyuma Dr Frank Habineza yari yiyamamazaga nyine nawe mu gutangira hari imbogamizi yagiye ahura nazo nka za Nyagatare, aho yagomba kwiyamamariza bahinduye, rimwe akajya kwiyamamariza mu Buhinzi n'ibindi. Kuri Mpayimana Philippe ngira ngo ajye mu Bugesera, ari nubwo yari afite abantu abanyonzi n'abandi bantu 20 cy'abangahe cyangwa rero baje kumwumva, abanyonzi b'amagare. abone rero yes niwe yabwiraga afite akamegafone avugiramo twaka mikoro, avugiramo batangaza nk'umuganda. Wasangaga ariko afite arimo agenda abwira abantu yabura abo yateganyije aho kubabwirira, akagenda abwira abantu mu muhanda. Kuba kandi rero ubwabyo ntibanganyaga ubushobozi, kandi n'ibintu binateye n'amateka yabo ntabwo banganya ubushobozi, yananganye ntibagomba no kunganya abari bubakurikira. None se nkawe Obedi kuri Kigali kuzenguruka hirya no hino mu Rwanda nk'umunyamakuru utara amakuru, kandi ugakubita igihuririzo abantu bose b'ingeri zose, abize za kaminuza n'ayaciriritse ndetse wenda n'abatarageze mu ishuri, ntago we byagutunguye kubona nka Mpayimana wiberaga mu mahanga agira gutya, hanyuma none hakaza ku mwanya wa kabiri kurusha Frank Habineza waje ku mwanya wa nyuma? Wenda tutaranagera nyuma kuri rezilita n'ubundi twaba tunavuga no mu bikorwa bifite n'ubundi imbere byo mu buryo bwo bagiye biyamamazamo. Na Mpayimana Philippe wajya kwibaza kugira ngo aze kuba umwanya wa kabiri, yanakwibaza n'uburyo yemerewe, ahubwo kuko urebye ko batangaga ibisabwa yari yaranisubiriye mu Bufaransa, nyuma aza gutungurwa no kumva ko ari mu bemewe. Hari abandi bahatanaga barimo bari aba Diane na Bacikubo, Gilbert, abandi wenda barafindaho n'indi dose. Hari abandi bakandida biyamamazaga batageze bangiwe, ukabona bari bafite ubushake rwose bari gushaka gukompeta, ku buryo bamwe nyuma yo kwangirwa banatangije za muvoma, bigaragara ko bari bafite inyota ya politiki yo gukora politiki. Rero ko nibaza ukuntu muri rezilita yabaye wa kabiri, nibaza n'uburyo no kwemererwa bwabyo nyine abantu babyibashisheho. Abantu igihe barimo bashakisha ibibura n'iki, yari ahari ariyamamaza, uko yiyamamazaga nyine giti cyane n'ubushobozi navuga ngo yari afite kuko bwari buke, ariko agerageza ibyashobokaga. Noneho ikintu cyari kirimo mu kwiyamamaza wenda utaragisimbuka, habayemo ko abayobozi mu nzego z'ibanze bagiye bagira amakosa, bamwe banahaniwe bakayafungirwa, no kujya babuza abaturage kujya kumva abandi bakandida batari uwa RPF. Ni amakesi yabaye, bamwe barafungirwa, nka meya wa Rubavu yafungiye iki kibazo singirimo arayihinga, byagiye bibaho kandi ahantu hose. Nyuma rero yuko polisi nanashimye yakoze igikorwa cyo guhana abantu bari batangiye. Igikorwa cyo kugira gute? Cyo guhana abantu babuzaga abaturage kujya kumva abandi bakandida bemewe. Waduha urugero nk'aho yakoze icyo gikorwa? Yes, iyo polisi yafunze meya wa Rubavu, meya w'akarere ka Rubavu, akurikiranywe icyo gikorwa kimwe n'abandi bayobozi bari bafatanyije b'imirenge itandukanye. Ibyo byatumye abandi bayobozi bari babikoze batangira kubireka, niho nyuma yabo yaba Mpayimana yaba na Dr Frank Habineza bagiye abaturage bajya kubumva, noneho bakanabasezeranya ku mugaragaro bati tuzabatora, bakunda imigabo n'imigambi yabo. Ariko mbere abayobozi mu nzego z'ibanze babuzaga abaturage kujya kumva abandi bakandida. Kimwe mu bintu byagiye bigaragara. Tukiri aho ngaho kuri uwo mumeya wa Rubavu,
hari abavuga bati ahubwo uriya muntu yari yahawe amategeko yo kwangira Frank nyine kwiyamamaza, hanyuma ahubwo yaje kuzira, byari nk'icyitegererezo, n'ubundi yari asanzwe afite dosiye bamugerekagaho andi madosiye, ari mu bantu bagiye bagaragara mu miryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, bavuga yuko ari mu ahantu barigisa abantu, nawe ashobora kuba abifitemo n'uruhare. Ntago wenda ari uburyo bwo kumwikiza, ni ukuvuga sisitemu ya FPR Inkotanyi ivuga ati n'ubundi uriya muntu n'ubundi arebwa nabi n'amahanga, reka tumutange. Wowe ubibona gute? Kuki ari we bafunze muri makeya mu Mutara, aho bangiye Frank kwiyamamaza bakamujyana kwiyamamariza mu irimbi, ntihagire uwubarya n'urwara. Ikibungo directeur w'amashuri akazana abana kuza gukwena Frank, bo ntibagire icyo bakoraho. Ibyo bintu bisobanura gute Obed? Wenda siko mbibona, kuko muri Rubavu, muri iriya ntara y'Uburengerazuba hari habayeho ibikorwa, kuko n'abantu abo ntara y'Uburasirazuba n'Amajyaruguru nta duce twagiye turangwa n'abantu bagiye baboneka ibikorwa byacengeza ibiki, usanga abayobozi bashaka gukora eforo nyinshi cyane ngo noneho byerekane nk'abahindutse, nk'aho bahindura abaturage babo, bigatuma rimwe na rimwe bakora amakosa mu kwerekana ko noneho ari abayoboke beza. Ni kubitekereza ni nacyo umuntu ahita abona noneho, kuko dufite iyo sura y'uko hari abayobozi bagiye bagaragara mu bikorwa bafatanya na FPR n'abacengezi n'icyaka bateka none mu kubihindura. Tunakore noneho cyane nyine bagakora n'amakosa yo gushaka cyane kwerekana kurwana n'imihigo. Ni ukurwana n'imihigo, ni ukuvuga ngo reka noneho twerekane indi sura nshyashya kugira ngo noneho natwe bemere ko twayobotse cyane. Akaba ari byo rero ukeka yuko byanamuviriyemo nyine gukora ayo makosa, wenda bakanabahana bihanukiriye kurusha mu tundi turere batigeze babarya n'urwara cyane, kuko hari habaye amakosa menshi n'ubundi agaragara muri ibyo bagira ngo barwane no guhiga, kwerekana ko rwose babaye ba mbere abaturage babo mu kwitabira ibikorwa byo kwamamaza n'ibindi. Nico ni uwo mbibona. Tuzakora n'ikiganiro cyihariye. Tuzakora n'ikiganiro cyihariye ku byerekeranye n'imihigo, tubaye turarikiye abadukurikiye yuko icyo kibazo nacyo giteye inkeke mu miyoborere y'igihugu cy'u Rwanda. Tuzakigarukaho Obed. Reka noneho nkubaza akabazo mbere yuko tugera ku byavuye mu matora. Nkubaza akabazo, kuba bahamagaje, ndumva ari ushinzwe nyine byerekeranye n'ibinyamakuru, ushinzwe media Barore Cleophas, wahamagaje abakandida bose kuza gukora kampanye kuri televiziyo, ku maradiyo, ntibabyitabire. Hakaza Mpayimana Philippe wenyine, Frank na Kagame ntibahakandagire, ahubwo bakohereza abantu babahagarariye. Icyo kintu ntago wowe wakibonyemo agasuzuguro k'inzego z'itangazamakuru kuri abo bakandida batigeze baza bagashaka babahagararira? Wabibonye gute? Wabifashe gute? Banza so bwa mbere ntibashijweho icyo kibazo, uko bigaragara harimo, nje navuga si no gusuzugura inzego z'itangazamakuru, kuko wumva mu byakoreshejwe cyane mu kwamamaza itangazamakuru ryari rifite uruhare runini cyane, uburyo uwashakaga kwiyamamaza atazaga yasuzuguranya byinshi n'ibintu byinshi, no kuba uwo mukandida hari icyizere bifite cy'uko niyo yaba ataje kuri icyo gitangazamakuru cyane n'ubundi azatorwa. Icyo ni kimwe. Hakabamo no gusuzugura, ahubwo no kumva ko abo bahanganye urimo kubafata mu rwego rumwe na barashinga, kandi ariko usanga Frank neza arumva ko Mpayimana Philippe atari umuntu akwiye kuba, birashoboka ko atari umuntu akwiye kujya live ngo bahangane, yumva ko bisa nk'aho ari ukumusuzuguza, niko mbitekereza. Ariko mu by'ukuri ntabwo numva ugusuzugura n'ibya, kuko niyo yakoreshejwe, kandi hari n'ibindi biganiro nanone
bagiye bagenda bitabira. icyo ngicyo niko kibona, ariko hari n'abavuga bati ahubwo Frank afite n'ukuntu yarabyumvikanye na FPR inkotanyi bakagenda akorera mu kwaha kwabo, turaza kubigeraho wenda dusesengura ukuntu muri disikuru yavuze amaje kubona ibyavuye mu matora, kuba bose uko ari babiri, abo bakandida babiri barahuriye kuri icyo kintu ntibitabire, ntago haba harimo wenda n'umuntu kurya ndakara ati ntituzigere tujya ntaho duhuriye na kariya kana n'uwo muntu utagize. Wowe ubibona gute kubona bose barahurije kuri icyo kintu? Ubona wenda badafitanye utuntu two ku amasiri hagati ya Frank na FPR inkotanyi? Kuri ko tumwe wenda nyine mu gutekereza byashoboka no gusheka, kuko ntabwo ni kenshi cyane birashoboka ko umuntu aba ashobora kubura yagize impamvu zimuburisha runaka, kuko mbitekereza bitewe n'ibyo kurwana nabyo. Kuko urugero ruto navuga, Kagame yiyamamazaga ari na perezida n'ubundi n'ibindi bibazo byose by'igihugu bikimuri ku mutwe, ashobora kubura ku mpamvu z'uko hari n'ibindi bintu agiye kujya, kuko n'ubundi wese kuba ari kwiyamamaza aracyari perezida, nuko itegeko nshinga ririho ribigena. Ariko aho ngaho ndumva ari ukumukingira ikibaba, kubera iyo imirimo yo kwiyamamaza igeze amategeko agira uko abigena, bakavuga bati uriya muntu ni umukandida nk'abandi, hari ibintu ashobora gukora ariko ntago yabura. Kuki nta hantu kuri tere, ni ukuvuga mu giturage, bigeze babura, uretse hamwe za Nyabihu yasubitse nabwo kujyayo ariko ntagire n'umuhagararira? Ndumva aha ntabwo ari ukumukingira ikibaba bakumva Obedi. Ikintu icyo gihe niba ari ibyawe umutsindisha cyangwa ari itegeko ryashyizweho rimukingira, kubwo ni kuvuga itegeko nshinga wenda ribiteganya, kuko umuntu ukiri perezida wiyamamaza n'ubundi aba akiri perezida uko itegeko nshinga ryahinduye kugeza ubu ribivuge. none rero wumva birashoboka, ibyo nibyo ndi gutekereza, kuko mu byagiye bivugwa hanze nuko bavuga ko ashobora kuba atarameze neza, ijwi rye ritari rimeze neza, bigatuma hari ibyo asubika. Ariko ibyo ngicyo wenda njye nibyo nkeka ko hari nawe yasubitse jisite kujya ahubwo noneho kwiyamamaza uretse no kujya mu kiganiro. Birashoboka ko wenda ndavuga ubwo biba binamo ko simbizi ngo menye ngo yari yagize icyo kibazo. Ibyo nibyo nshobora gukeka nkabyanariza nk'umusesenguzi, kimwe n'uko ko wenda ntabwo ndi siri kumenya ngo menye mpamvu, ariko ibyo nkeka agenda guhura n'ibyo ngibyo muravuga ko byanashoboka ko n'iyo negligence yo kwibaza no gutekereza kujya kwicarana na Mpayimana uvuga ngo mugiye kudiringa muvuge ayifu avuge ibintu n'imigabo n'imigambi n'ibindi, ukabona nta mwanya, cyane ko n'ubundi umuntu aba azi ko azatsinda. Muri makeya ibyo byose tuvuga nyine gusesengura nicyo bimaze, tugomba gutekereza wenda n'ibyo byavugiwe mu masaro, cyangwa se uko tubona ibintu ba nyir'ubwite dushoboye kubabona tukaganira nabo nibo babidusobanurira, ariko ntayo mahirwe ntayo tubona, turabahamagara ntibatwitabe. Reka twikomeze ahubwo noneho turebe, mbere yuko tujya ku ngingo ya kabiri, turebe Paul Kagame ubwe yaravuze agitangira mu ruhango, aravuga ati ibizava mu matora birazwi. Ese muri ubona nkawe uri rwose ugenda hirya no hino, wabonaga buriya byari bikenewe yuko na Mpayimana na Frank birirwa bajya kwiyamamaza, kandi Kagame yarangije kwerekana ko ibizavamo bizwi, dukurikije amateka, itegeko nshinga bararihinduye n'ubundi kubera izo mpamvu? Ntago buriya bashoboraga nko kuba bagira gutya bati bwabivuze reka twihagararire n'ubundi byemejwe? niyo babihagarika bari kuzana na barafinda na barafinda Sekikubo, na barafinda bari kumwemerera ko akiyamamaza. Ibyo nkavuga ni ntabwo
kuba bari kubireka cyangwa kubyanga kandi nyine nawe uko ubivuga n'uko ubitekereza ku iteko nshinga ryahindurwa ubundi ryahinduye kugira ngo aze yagumye ayobore no kuvuga ko bizava mu matora bizwi n'undi wese na mbere mu biganiro twakoze imbere uko akaza kwiyamamaza byari bigaragara ko n'undi ari amatora agiye kuba ariko uzatorwa. Reka Obede, mbere y'uko tugera ku ngingo ya kabiri byavuye muri ariya matora, reka nkubaze akabazo k'amatsiko. Uko muri ibyo tegeko nshinga bazanaga ngo ubusabe bw'abaturage bakabuzana mu duseke, uduseke urabizi yuko ari ikintu gikomeye mu muco nyarwanda, haba harimo ibintu bitazwi, ni ukuvuga nyiri kwakira agaseke niwe ubipfundura akamenya ibivuyemo. ntago ari uburyo buriya bwo kuvuga ngo demokarasi n'ubundi irapfundikiye, hari umuntu umwe ugenewe kuyipfundura, abaturage ntago ari ngombwa nk'ibyo bintu nkaho yibusesengura nko mu nteko utwo duseke ese batumurikiraga bande, abo badepite, abo bashinga amategeko, kuki bazanaga mu duseke, kuki hatigeze haba ibindi, kuki bakoresheje duseke ahantu hashyirwa ibintu byihishe bigafundurwa na nyirabyo gusa, si kuvuga nko kubwira ati nubwo babijyanye mu nteko ishinga amategeko bati n'ubundi iyo nteko ishinga amategeko ifite nyirayo, ntago bibonamo icyo gisobanuro. urumva icya mbere agaseke washyizemo ikintu niho umuzi abazi ikirimo, abazi icyo yashyizemo, icyo ni kimwe cyonyine abaza bati nashyizemo iki. noneho no kugenda ugafungura n'uwagenewe ashyiriye ubwo butumwa buri mu gaseke, ni umuntu wizewe. yego vange wenda uko mbyumva mbona Obede ntabwo mbona cyane ikibazo ko ari kuba byarajyanwaga mu duseke, ahubwo ikibazo byabaga biri mu duseke n'uwababwiye kuyishyiramo, niba babyibwirije cyangwa baribwiwe. ubu icyo nicyo ubundi n'ubundi natekereza ikibazo birenze kuba byaba biri mu gaseke gusa, kubaza mbere yo kubicara mu gaseke ibyo umuntu yibwirije abishyiramo cyangwa bamubwira ati dore bigenze gutya na gutya na gutya. ni kubera aho byagiye byumvikana ko muri iyo bihe naho rwose abaturage bahatirwaga bati iteko rihinduke, ingingo ihinduke, ukamubaza iyihe ngingo, ntabwo ayize ati iyo ngingo gusa. Iyo ngingo hari n'umukecuru mu burasirazuba wivugiye ati none se ko bambwiye ngo mutore ko ngomba gutora, baturatora ndi uriya muntu witwa itegeko nshinga, bati uwo muntu se ni muntu ki, ati n'uwo nguwo niwe bambwiye gutora nyine, urumva se ntamutoye naramuka. ni ukuvuga ngo hari ababaga, hari aho byagiye biba, hari aho byagiye biba, hakaba abantu bajya mu bintu nyine babugiye batabizi ko nkanavuga no muri rusange rero noneho nagiye no kubicenerariza inshize muri rusange imibare y'abatoye, hari n'abatarigeze batora barebaga koko bakaba bati nta mpamvu yo kwiyongerereza umwanya n'iki n'ubundi ugomba gutorwa, iyo nta mutora biri kugenda gutya, abo barahari naho ni umubare mwinshi. hari n'abagunda bivuga ugereranyije n'umubare w'abanyarwanda ukagereranya n'uw'abatoye, abo batangajwe batoye bagiye ariko noneho no muri rusange, mvuge no muri rusange kugeza ubwo umuntu impamvu ziba zabitera umuntu akaba yazireba nyuma ko muri rusange umubare mwinshi w'abanyarwanda bari bahari, uwo bajyaga gutora bajyaga gutora bagabaga ko bari bujye gutora ni Kagame. hari abasore b'abanyeshuri muri universite twaganiriye inyuma y'amatora benshi, yambwira ati njyewe nanatekereza ngo njye gushyira kuri Mpayimana, ati nyine rwose rero nkareba baganiye bati muri iki cyumba haba harimo nka Kagame iri kundeba, ugasanga bakabona niwe ntatoye, ati nkazabaguze n'iki, ati ngashyira kuri Kagame dore ko nari nitekereje gukora gutya. n'ibyo batekerezagaho n'ibyiyumviro byabo wenda.
urumva nk'umuntu wo muri kaminuza, umuntu wo muri universite uvuga ati none haba hari ziriya kamera zikaza kuntamaza zikerekana yuko natoye wenda Mpayimana cyangwa Frank, ati nazabiryozwa. urumva ni ikibazo gikomeye Obed. nibyo waganira nuko bivuga kumva niko ibintu byabagiye ariko ukuri ariko mu Rwanda buryo ukuri gushira mu biganiro. none se ko uwo muntu ujijutse, umuntu wize nibura gusoma no kwandika abitekereza, noneho umuturage nka babandi twavugaga wavuze ati ndatora uwo mugabo witwa Itegeko Nshinga, watekereza iki? aravuga ati nukugira ngo ndamuke. uwo mukecuru yabivuze mu burasirazuba bw'igihugu. urumva noneho mu matora ni ikindi kibazo, ni uwundi mwuka. yego urumva ko nyine habarimo akantu k'akabara gakomeye cyane. reka noneho rero tujye ku byerekeranye ibyavuye muri ariya matora. ibi byavuyemo havuyemo intsinzi, ni intsinzi igaragara n'ubundi yari yarateguwe, bigaragara yuko rwose ibyavuyemo bingana Itegeko Nshinga uko bari ndetse bisumbyeho gatoya uko bari baritoye, uko barihinduye, uko bari babiteguye. nkawe Obedi, duhereye ndetse no ku Itegeko Nshinga bariteguye uko byabaye, ntago biriya bintu byo kuhuza itariki bahinduriyeho Itegeko Nshinga n'umunsi w'amatora, nkawe umunyamakuru nta kintu byagukurugutiyemo mu bitekerezo bya ngo wibaza ati kuki bafashe itariki, ayo mahurirane ese ni bizima cyangwa bifite ikindi gisobanuro muri politiki? impamvu ntabitindaho rero kabifisi nta bitinda Itegeko Nshinga rihindurwa, impamvu yaryo yari imwe havugurura n'ibindi yari kugira ngo ingingo yakumiraga Perezida Kagame kuyobora u Rwanda biturutse ku busabe bw'abaturage nk'uko byitwa bikurwemo. nk'uko bihorwa n'umunsi w'amatora n'ubundi cyasabaga icyo gihe nicyo cyari kigendere. ibihuza rero nyine ni uwabikoze n'ubundi akabikora, ntabwo nibona nk'igitangaza kubihuza. ni umugambi yagira ngo asoze umugambi yari yatangiye wabiteguye. byose byabaye ku itariki enye z'ukwezi kwa munani. ntabwo rero kuba yabihuza rwose ngo ntabwo n'igitangaza ko n'indi impamvu y'iryo hinduka ry'Itegeko Nshinga n'impamvu y'amatora byose byarahoraga. nk'uko ukurikije uko bivugwa abaturage bavuga aribo byabaga biri kuva ku busabe bw'abaturage nk'uko byavuzwe, tuvuga uko bivugwa. rero wumva niba baravuga ati bagahindura Itegeko Nshinga bavuga ko byaturutse ku busabe bw'abaturage kugira ngo Kagame azaduhereho n'ubundi ubwo byagiye bigenda bakabibona n'amatora, impamvu yayo yari iyo ngiyo kuko nicyo bahindura Itegeko Nshinga. wegere mikoro kugira ngo abantu bakumve neza. wavugaga ati nta gitangaza kirimo, n'ubundi niho twari turimo kwibaza tukavuga tuti nta gitangaza kirimo, ni ibintu byateguwe rwose byitondewe. ahubwo kuba barabishyize ku itariki enye byose n'amatora akaba ku itariki enye ni ugushimangira yuko ari bwa busabe bw'abaturage bwubahirijwe. njye niko mbibona, ni ukugira ngo bavuge bati ntimureba ni kuri izi tariki, mujye mwibuka ino tariki mu bwonko bwanyu mubyibuke, nimurenga kuri iyi tariki nkeka yuko iyo bataza gutora Perezida Kagame kandi yarabivugiye mu ruhango avuga ati ibizavamo se ntimuzi ko mwahinduye Itegeko Nshinga ryahindutse kubera izo mpamvu, bari kugira ibibazo bikomeye gusobanura impamvu ku itariki enye batoye ko ibintu bihinduka, noneho bakaba babihinduye badatoye. reka noneho rero tukiri kuri ibyo bisobanuro by'ibyavuye mu matora. biragaragara yuko muri ayo matora nyine Kagame yikomeje urugendo rwe, abona n'amajwi menshi rwose ajyanye n'ibyari byaravuye mu Itegeko Nshinga. nkawe Obedi, iyo ubona abantu b'amashyaka
atandukanye PL PSD n'ayandi yose ari mu Rwanda, bose bugama mu mutaka wa FPR Inkotanyi bakavuga ngo nta wundi mukandida nta wundi muntu twabona wayobora u Rwanda. Nkawe usesengura ibya politike, wakurikiranye amatora yabaye, ikinamico ryabaye mu 2003, igihe Faustin Twagiramungu yazaga kwiyamamaza, ukurikirana 2010 igihe Alivera nabo muri PSD nabo batanze abakandida, hakazamo n'abandi bigenga. None kuba baravuye kwizima bakavuga bati nta wundi muntu tubona, nkaho bisesengura gute Obed? urumva hari ikintu cyari cyabaye bwa mbere, icyo twari turimo turagaruka, manda ya Kagame yarangiye. habaho ko abaturage basaba, habaho ko uhereye kuri aya mashyaka yose kujya uretse Green Party yatanze ikirego gisaba ko bitahinduka byose, asaba ko iyo manda yahinduka kugira ngo agumye ayobore. bagira abandi biyamamaza rero bari kuba batuguruzanyije n'icyo basabiye, basaba ko itegeko nshinga rihinduka. Nicyo birinze bituma bavuga bati kuko n'ubundi byose byabaga yabo biyamamazaga wasangaga bariyamamaza ariko n'ubundi bazi neza ko bafite uwo baherekeje. Rero bamusabiye noneho ko itegeko nshinga rihinduka, ntabwo bari gusubira inyuma ngo banavuge ngo tugiye guhangana nawe mu kwiyamamaza. waba ugize indimi ebyiri icyo gihe. ubu nibaza ayo mbe numve ibi bikwiye kuzagira igihe RPF ikaba ari kuvuga ati mwamashyaka mwigaraho n'abarereye bare Serelaki, muravutse mumaze imyaka 23 muracyari kurya Serelaki, nimukure nimukure bafungura urubuga rwayo. Bameze nko kuvuga bazobyara umwana akamara imyaka 23 ukiri umugabo jase, bamwe baranayirengeje PL na PSD tuwo bagaburira. Tuba bikwiye ko rero umuntu agera igihe RPF n'ikwiye kuzajya yika witi umwana udakora buryo uwo urera adakora, guteza ikibazo kubyara umwana bwawe kugira imyaka wari urimo kutubwira uti ni nk'umwana ukomeza kurya sereyari, ukomeza kurya konka butagicuka. navugaga ntubwo abo bana FPR Inkotanyi niyo umwana kurusha bariya abantu, ntabwo byumvikana ukuntu umwana wavutse nyuma ari we ahubwo uza noneho akarera ibikwerere. PL za PSD abo ngabo nibo babayeho mbere ya FPR Inkotanyi. arabarera ariko noneho yageze igihe no mu kubarera arimo arabarera nabi, ariko kubarera abajeyi hakeneye kubacutsa bagakura bakabafungurira. uyu mwana ugerageye ukamuha n'ikibanza kumwita ngari yashaka ngaho ugenda wubaka inzu yawe nawe umugabo, nakeneye kuba abantu b'abagabo. kandi n'ubundi uriya mwana ntabura kumenya ko nubwo umuntu yaba umugabo gute amenya kondisiyo zakomoka n'ibiki. Numva impungenge FPR rwego kagiye kabacutsa rwose, kuko bibisha politike y'u Rwanda kamubyitegura icyo ntekereza. none se ko hari n'abavuga bati hubwo nta n'amashyaka ariho mu Rwanda yose yaramizwe yinjiye mu nda ya FPR Inkotanyi, baba bibeshya abantu bavuga bati n'ubundi niberure bajye ku karubanda bavuge n'ubundi ko batari mu mashyaka ahubwo bayobotse FPR. uribuka yuko hari abantu babiruta bavuze ngo n'ubundi erega ngo twebwe ngo twikundiraga na FPR Inkotanyi ngo twakoranye igihango mbere. icyo uvuga nze nanjye nicyo ubundi mba nasaba, mba mbara nibura amashyaka agerageza kuba hari, ntitaye ku bindi bintu bishobora kuba bihari. mba nabara Green Party mu mashyaka yemewe hari mu Rwanda, nabara na RPF, hanyuma ndiyoze na PS Imberakuri na PS Imberakuri nubwo ifitemo ibice bibiri. ubwo ndabara igihari cyemewe, ubwo mba ndi kuvuga mu rwego rw'amategeko ibyemewe n'amategeko kugeza ubu y'igihugu ahari.
pesi na hari pesi mbera ko ya mukabunane ntabwo wayitandukanye kimwe n'andi n'undi yose amashyaka yandi kuko bita ari ibyo ariko nibura Green Party igerageza kugira ibyo runaka ikora umuntu atamenye ngo iba yabikoreshejwe n'icyo ariko yabikora bitandukanye n'ibyo FPR bayemeje iyo umuntu mwemera ibintu kimwe byose urumva nta mpamvu yo gutandukana nawe bakagombye kuba umwe mu muryango umwe RPF atari n'ishyaka ari umuryango RPF si ishyaka abanyamuryango ntibagumye kugira hari beaches n'abagendaho wavuga guti RPF nta nubwo ari n'ishyaka ahubwo bavuga ko ari umuryango ni umuryango ubwo nabo bandi babiruta ba Makuza bose ba PR bose binjiye mu muryango bizabagora rero kuva noneho Obed reka dusesengura ibyerekeranye yego ndiho ndakumva navugaga nti reka dusesengura ibyerekeranye n'abaturage ibyabaranze mu matora bagiye bagaragara ko bagiye harimo nk'abazindukaga bakagenda saa 9 z'ijoro ngo bagiye gutora kandi n'ubundi bazi yuko bagomba gutora nyine icyo bahisemo mu guhindura itegeko nshinga icyo babahitiyemo icyo bababwiye kuzakora abandi bakagenda babyina n'ingoma n'iki byose ibyo bintu ni bishyashya muri politiki y'u Rwanda ntago twigeze tubibona mu myaka ya Habyarimana ntago ibyo twigeze tubibona abantu bagenda babyina ntago mu 2003 ntago twigeze tubibona 2010 ntago twigeze tubibona ibyo bintu bisobana gute ni ibyishimo byo kuvuga ngo koko bakunze Kagame cyangwa bifite ibindi bisobanuro hariho kompetisiyo yo kwigaragaza neza kuri RPF kugira ngo abantu nibyo byagiye biviramo n'abana amakosa nibyo nabaze mvuga rimwe bakana gukompeta cyane ngo ugaragare cyane ubu wa mbere nyine nubwo gahunda ko nibura ugaragare nawe wabaye wa mbere wigaragaza cyane nk'umuntu ukunze RPF abana rimwe na rimwe babikora usanga ari nubwo batayikunda gukurikije amakosa abo bantu inyuma yo kwigaragaza gutyo babaye akaza amakosa bakorera abaturage akenshi usanga perezida wa repubulika anagiye hose yakirizwa ibibazo by'abaturage n'abo bantu baba bagaragaye ni wa muhigo watubwiraga ni wa muhigo watubwiraga ati hari abantu barwaye indwara yo guhigura cyane rimwe na rimwe bigaragaza kugira ngo bagire indonke uratubwira uti ni ukwigaragaza kugira ngo abantu bagire indonke yego Obed Ndahayo uracyari ku murongo wavugaga ati ni uburyo bwo kwigaragaza kugira ngo babone indonke akenshi ni ukuvuga ngo ni ibintu bimeze nk'amarushanwa yo kugaragara cyane ko wagize ibintu runaka ukora kugira ngo rimwe na rimwe ugire indonke runaka uzabona nyuma none se nkawe Obedi kukurikira iby'abanyarwanda wavuga yuko biba bitabavuye ku mutima kuko abanyarwanda mu mibereho yabo bakunda no guhakirizwa yaba yibeshye cyane genda gusa nkabyo genda kuba nkabyo rwose gusa ariko hari ntabwo aho tukumvise neza navuga ko bose ari ababiri nari mvuze n'ibyenda gusa nkabyo wenda nk'ibyo rwakirizwa gusa hari nanone n'abandi benshi bari muri ibyo bintu umuntu atabanje kumenya impamvu ituma babikunda ariko ni n'uburenganzira bwabo ngaho ntibakunda rwose bakaba bayikunda bumva bafite ibintu yabamariye barahari nabo baba bayikunda rwose umutima kwa benshi none usanga hari abandi
bari bakora icyo ngicyo bati nazindutse reka ngende saa 9 njye birumvikana kuvuga n'icyamuzinduye ko uno wagiye gutubo hari birumvikana Obedi, ariko harimo excès dosere. Nta kuntu wambwira umuntu wakuriye muri pesi imbera kuri reka tuvuge PL na PSD, umuntu nka Biruta, umuntu nka Makuza wahoze ari wakuriye muri MDR nubwo bayivanyeho, wambwira ukuntu noneho yagira urukundo rwarenze rwo gukunda FPR kurusha uko yakunda ishyaka rye yakuriyemo yatojwe navuga amashereka yose. Ntago ibyo bintu nge ntago ariko mbibona. Abantu wese wenda bakuriye muri FPR inkotanyi byo cyangwa bayiyobotse nyuma birumvikana yuko bakunda koko ishyaka ryabo, ariko se wambwira nk'abantu bari muri PL, abantu bari muri PSD, yuko koko bagenda ari kugaragaza urwo rukundo cyangwa ni kwaguhakirizwa ndetse kugira ngo bakomeze n'imyanya babahaye cyangwa bazahabwe n'iyindi? Harimo icyo ngicyo cyo kuba abantu bashaka imyanya byo ni nacyo njye mbanza, ariko harimo n'icyo kuba umuntu n'uburenganzira bwe, ndavuga no mu itegeko nshinga ko ari uburenganzira bw'umuntu kujya mu ishyaka runaka cyangwa kurivamo igihe abishakiye. Ni kimwe n'uko hari abahoze muri RPF banayitangije ubu batakirimo, bari no mu itegeko nshinga rirabiteganya. Ibyo byo nibyo mu mutwe wa politike cyangwa ntubemo kuwugira ibyo byo itegeko nshinga rirabiteganya kandi n'uburenganzira bwa buri muntu, ariko icyo nashaka kugira ngo dusesengure twumve neza, abantu bize universite, abantu babaye abayobozi b'amashyaka akomeye mbere ya 94 na nyuma ya 94, ubu bakaba batarigera basezera mu mashyaka yabo, wambwira ko bafite urukundo rurenze rwo gukunda amashyaka yabo noneho bagakunda FPR inkotanyi? Abo bantu ngiye nibo bantera ikibazo. Umuntu wahindutse byo watangaje ko atakiri mu ishyaka rye cyangwa se yiyobokeye FPR inkotanyi, birumvikana. Nk'abo bantu wowe iyo urebye classe politique, no kuvuga abantu b'abayobozi. Oui, Obede, navugaga inti kuri icyo kibazo cy'abantu bayoboka FPR, ibyo ni ikintu cyumvikana, ariko nkavuga inti nk'abantu bari abayobozi b'amashyaka, abantu bakuriye mu mashyaka akomeye, batarigera batubwira yuko bahinduye bagiye bayobotse irindi shyaka iryo rya FPR inkotanyi, bagatinyuka bakagaragaza urukundo ruruta urwo bakunda amashyaka bakuriyemo. Nkawe Obedi usesengura ibintu bya politike y'u Rwanda, ntabwo ari ikibazo mu byerekeranye na classe politique, classe dirigente, ni ukuvuga abantu bafite inshingano mu buyobozi, ahubwo twavuga yuko bafite indimi ebyiri, tutazi niba ejo FPR inkotanyi igihe wenda izaba yavuyeho cyangwa se itagifite imbaraga yuko batazatubwira izindi ndimi. nicyo nari ndimo mvuga, wenda sinzi ko uko cyumvikanye, wenda abadukurikiye bacyumvise. Navuga ni wenda itegeko nshinga ry'u Rwanda ni ingingo ya 55, none ko umunyarwanda wese afite uburenganzira bwo kwinjira mu mutwe wa politike cyangwa imbere runaka ahagazemo. Turavuga ni biterwa n'imiterere, ni nka bya bindi by'uko usanga n'uwagiye gusaba ko itegeko nshinga rihinduka rimwe na rimwe atari byo byari birimo. Umunyarwanda ibyo akugaragarira bitandukanye n'umurimo rimwe na rimwe. Waba ukora ibintu kugira ngo yibonera amaramuko nyine abibonera bitewe n'imiterere abanyarwanda bagisubirishije, ariko navuga ni kuko umuntu yakagaragaje ahantu ashobora kuba arakavuga ati ko ni umunyapolitike, itegeko rimuhanira kugaragaza uruhande arimo n'iyari ishyaka runaka ngo arijyemo rwose bigaragaza ko ntaba ari hariya kandi ari n'ahano.
none se Obedi, reka tuve nko kuri icyo kibazo turebe ku wenda ku byerekeranye na komisiyo ishinzwe amatora. Ko hari abantu benshi cyane cyane abari mu mashyaka ya opozisiyo cyane cyane bakorera hanze bayinenga yuko idafite ubwisanzure. Nkawe wakurikiranye ayo matora, ese hari abantu bari bahagarariye Mpayimana, abantu bari bahagarariye Frank baranzwe muri iyo komisiyo byibuze mu kubarura amajwi kugira ngo tumenye koko ari amajwi yahawe buri mukandida naye bwite cyangwa baratekinitse? Wagira icyo bitubwiraho niba hari ikintu biziho? ubwo nashaka kumitanya no kuri kiriya cya gatatu mwari mwavuze ko turi buvugane wenda c'ibyo abakandida batangaje nyuma ahubwo noneho y'amatora naho ngaho dushyira tujyana kuko nka Frank ari neza rwose azatangaza ko nubwo atageje yavuze ko atashimishijwe n'ibyavuye mu matora, ndetse agaragaza ko bamwe mu murezi zitigeze zemerewe kwinjira mu byumba by'amatora zikinjira nyuma barangije ibyo bakoraga. aho yagiye atanga ingero mu itangazo hari abanyamakuru avuga ko ibyo byose biri mu byagiye bibaho. icyo Frank Habineza yakigaragaje. ubwo rero bigahita biba bibuze kugaruka ku kuba nyine n'ubundi icyizere cy'umuntu aba yari mu gihe komisiyo y'amatora y'igice kitari kuba cyinshi ko iri bwigenga nyuma ngo ikareka Mpayimana Philippe agatsinda. ni urugero yaba ariyo wagize amajwi angahe, ntabwo ibyo byajyaga gushoboka rwose. kandi n'ubundi ishyaka nibura ry'ibidukikije risanzwe rifite abayoboke hirya no hino barisinyiye mu kugira ngo ryemerwe mu mategeko mu burasirazuba, mu burengerazuba, mu gihugu hagati, ariko Mpayimana we akamanuka mu ijuru ry'i Burayi akaza akarusha Frank. ibyo biragoye, ni nabyo byaguye Frank kwemera ku buryo nyuma yageze anavuga ko atangaza ko agiye kuva muri politike burundu. Frank arayagwatirije inzu kugira ngo abone amafaranga yo kwiyamamaza, ubwenegihugu yabuhombye bwa Suwede, ni byinshi. ariko avuga ati nyuma ubu numvise yongeye gutangaza ko atakivuye muri politike nk'uko yari yabitangaje, agiye kuyikomeza. avuze ko agiye kuyikomeza mu byamuciye intege. reka turabigarukaho muri izo mvugo za Frank. noneho twavugaga ku byerekeranye n'ubwigenge n'ubwisanzure mu kubarura amajwi, y'uko abari bahagarariye abakandida hari ibiro batigera bakandagiramo, bivuze yuko bari bahari, nta cyizere twabagira yuko ibyo batangaje ari ukuri igihe nta bandi bantu batigenga bahari babigenzura. none nkawe ukurikije imvugo zabo bahanganaga na Kagame, niba twavuga ko ari uguhangana, nta nubwo ari no guhangana kuko n'abari bamuherekeje kuri njyewe, ukurikije amadisikuru bavuze bamushimira ngo rwose watsinze, tuguhaye felicitation, tukwifuje ishya n'ihirwe, uzatuyobore neza, nkawe wabifashe gute ko ari no mu kiganiro Frank yagiranye n'abanyamakuru? n'ibyo Frank Habineza yagaragazaga rwose no mu kiganiro narindi yagaragaza yenda no kurira, ari umuntu w'umugabo agaragaza akababaro, abari ibyo yashoye n'iki. noneho we ntiyanariye iminwa, yaratangaje ko mu byamubabaje harimo no kuvuga ko yarushijwe, ntabwo ari ukuvuga ko atatsinze amatora, kuba yarushijwe na Mpayimana. avuga ati ni agasuzuguro, yani nko kumusuzugura kandi bigaragaza ko nubwo atagaragaza ngo rero uravuga ati na komisiyo ikoranye ibibazo yabikoze uko yabishakaga, ariko avuga ati ntabwo cyane nubwo nari kuba ndi butsindwe nari kubura noneho n'inota rimwe icyenda nkarushwa na Mpayimana. turi mu kiganiro na bamwe mu bayoboke bati ubu niyo yaba bari hano gusa kuko ntabwo bari kuvamo n'inota rimwe. none se nkawe ukurikirana ibyaho ngaho, uri ku butaka bw'u Rwanda, uri Kigali, uzenguruka hirya no hino, ntago
nka Frank utinyuka kujya kurega leta ya FPR inkotanyi iyoboye igihugu akavuga ati mwashimutse itegeko nshinga ejo bundi mu matora ariko akasigiriza akavuga imvugo isigiriza agashimira rwose abateguye amatora ariko ntatinyuke kuvuga ku mugaragaro ati amatora yaribwe. Uwo munyapolitike mumubona gute ubwo? ubwo nabo muramushyira hamwe n'abandi wahoze uvuga ubwo nta n'impamvu yo kumukura mu bintu umutandukanye nawe bitewe tera koreraho n'imwe n'abo bandi tera koreraho n'imwe n'abo bandi bari bamwongereje agitangira batakiriho hari iki kuba yahindagura imvugo muri kote mwari igihe uvuga utuye umuntu bandi mushobora no kumwumva arishakira nawe ko aba yashoye inzu yaza guterwa cyamunara atabona uko yicara n'ibindi. Ariko turi no kuri ibyo nubwo ukomoje kuri ibyo by'inzu uvuga ati natabona uko yishyura bateza kintu cyamunara hari abantu bambwiye kandi babifitiye ngo gihamya yuko ngo FPR inkotanyi yamuguriye inzu rwose ikomeye ndetse imugura n'imodoka ngo y'umutamenwa. Kubera ko ntarabibona mbona imodoka yarasanzwe agendamo baciye gifite wenda ibyo ntibizaza nyuma kuko hari ibitaragaragara birashoboka rwose amakuru y'ubunyazida wanabiceka nabyo kuko ntabwo n'ubundi yagiye maze ko ayizi neza ko umukandida ari guherekeza abumwe ariko wenda agira ngo n'uwo mutwe wagaragaye nawe namenyekana abanyarwanda bamenye ko hari abandi bantu bari gutanga ibindi bitekerezo binyuranye n'ibya RPF ndetse namugaya cyane. Ariko tukiri no kuri icyo kibazo cy'abanyapolitike bacu bagira indimi ebyiri cyangwa eshatu tutazi ikintu bazamarira igihugu twakwibutsa ko Frank bakimara kwica Rwiserekera uwo bari bafatanyije Frank yahunze igihugu akakerekana rwose yuko abayoboke b'ishyaka rye batotezwa ko nawe yahunze igihugu bikaza gutungura abantu avuye mu aho yari yahungiye akongera agatangaza ko asubiye mu Rwanda ari amahoro ko akora politike aho niho abantu bahera bakavuga bati Frank ni kirumira habiri cyangwa hatatu ati aho abona inyungu icyo bamwijeje n'icyo akora. Mwebwe ntago mwigeze mumubaza nk'icyo kibazo ati ese guhora uhunga umunsi urahunze undi uravuga ati noneho ibyo nahunze nta bigihari uraze abantu yuko bashimutse itegeko nshinga none uravuga ati nubwo ntabyakiriye atariko mbifurije ishya n'ihirwe ibintu byagenze neza muri rusange. Ntago hamwe b'abanyamakuru basesengura politike basesengura ndetse babishyira no mu muco nyarwanda wa wundi twavugaga wo guhakirizwa cyangwa gushaka kuramuka mubibona gute? urumva yakoze ibyo ngibyo byose byabaye uwamwumvirije arapfa banza no kwishinja leta y'u Rwanda urupfu nyuma aza kugaruka ubwo icyamugariye ni uko burya aba yagarutse kuko ntacyo yari akurikiranyweho batereka ngo umwe ngerageze wenda ndavuga niyo abantu bashaka shanjoma muri politike bari mu rugendo ibintu by'abantu bavuga bya demokarasi ntabwo ari ibintu biza umunsi nuko abantu bitekereza ngo umuntu aze abwira abantu ngo dore mbazaniye demokarasi ni procedure n'urugendo ni ibintu buhoro buhoro akaba bamaze bavuga ati dore nyamara ibintu byakagize gutya bigenda bihinduka buhoro buhoro ariko habonetse abantu ushize bajya muri icyo kintu mu buryo akenshi nkunda kuvuga ngo ubw'amahoro nibwo buryo bari bwiza kuko uburyo bw'intambara bugize abantu bashobora kwihagarara mu buryo bw'amahoro nk'uko muri za South Africa n'ahandi byagiye bigenda nk'abana rero ngo birashoboka ko rwose biranagaragara ko habaho guhindura imvugo n'ibindi ku buryo utamenya umutarasi nabo bamwe bavuga bati n'ubundi nubwo ari kuvuga ibi byose bigere gisonoka wajya uvuga ibintu akavuga ati uyu nguyu si uri kubivuga afite undi kintu kimuvugiramo akenshi bitesha agaciro wowe kurenza abandi bitesha agaciro iyo uba umuntu utafite umusimamo.
Ni ikibazo kidukomereye mu Rwanda kugira ngo tumenye abayobozi cyangwa abashaka kuyobora igihugu ese koko ibyo batubwira babivanye ku mutima cyangwa ni ya maco y'inda kwa guhakirizwa kwesa imihigo ugamije indonke ariko bitakurimo rwose bitakuvuyemo. Urakoze cyane ndahayo Obedi kuba udusesengure ibyo bintu. Nagira ngo mbere y'uko dusoza tugaruke ku kantu kamwe ku byerekeranye utuntu tubiri ku byerekeranye na Perezida Kagame amaje kubona intsinzi ye n'ubundi yari isanzwe iriho, yahamagariye abo twavuga bari bamuherekeje nge niko mbyita yuko yiteguye gukorana nabo. Iyo mvugo ya Perezida Paul Kagame aho si uburyo wenda bwumvikanyweho cyangwa se ateganya wenda butari bwanumvikanyweho, akavuga ati bari abantu kuko bitwaye neza batigeze banteza n'ikibazo mu miyobore yanjye n'ishyaka ryanjye FPR Inkotanyi riyoboye igihugu, ati nzabagenera wenda akantu, nzabagenera umwanya. Mwabifashe gute iyo mvugo ya Perezida Kagame ugereranyije n'imvugo nyine y'abo bakandida nabo ukuntu ibyo imvugo isigiriza hanyuma none bikajyana no kwa Kagame ati niteguye rwose gukorana nawe? Ni ubwa mbere nabivuze mu yandi matora yose 2003 2010 nta kintu yigeze abivugaho. Numva nje kuri kotinye birashoboka rwose ko igihe ingo sinshaka kujya mu buryo byakozwe ariko igihe wamaze gutangazwa ko yakinga ari perezida bijya bibaho no mu bindi bihugu, ugasanga umuntu mwari muhanganye rwose munahanganye cyane ahubwo bitari ibi ngibi nk'iyo mvuga yawe ngo ni uguherekeza ugasanga umuvutsi mugize minisitiri w'intebe. Bibaho mu bihugu yaba ibya Afurika n'ahandi rwose bijya bibaho no mu bihugu by'Uburayi aho ngaho muri Vietnam. Iryo zina ribonamo ikibazo cyane kuba yaba akazi yego halo komeza tubwire muzumvikana. Navuga ni rero kuko ni ibisanzwe bibaho no mu bihugu by'ibihugu byateye imbere cyane muri demokarasi. Umuntu igihe abonye intebe y'ubuyobozi abashobora kuba ati kanaka n'akanaka bitewe n'uko mwanyitwaho cyane icyo ababona babatezeho ndabaha imyanya. Gutyo umuntu wafashije umuntu rero umugani iyo mvugo yawe akaguherekeza ukwiye kumushimira. Aba ari umuherekeza mwiza uba ugomba kumushimira ukanamugenera impamba nziza. None ku kibazo cya nyuma mbere y'uko dusoza Obedi ndahayo ndagira ngo nkubaze, nubwo Kagame atarongera kujya imbere y'itegeko nshinga ngo arahire, n'ubundi asanzwe ari perezida azabikomeza nk'uko itegeko nshinga barivuguruye aricyo bigamije, kuba nta bantu bamuhaye nta bakuru b'ibihugu bigeze bamushimira bamuha ibyo twita felicitation, nkamwe mu bitekerezaho iki? Abakuru b'ibihugu bamwe bo muri Afurika bamuhaye felicitation. Reka duhere bugufi y'u Rwanda, mu Burundi nta kigeze kivayo, muri Kongo nta kigeze kivayo. Ntabwo cyari kuba Burundi kuko kugeza ubu tutabanye neza ntabwo kuba kivayo. Muri Uganda naho nta cyavuyeyo, no muri Uganda nta cyavuyeyo, muri Tanzania nta cyavuyeyo. Bibazwa impamvu cyavuyeyo, ariko Tanzania Magufuli yashimiye Perezida Kagame byarabaye. Niwe wenyine mu karere k'ibiyaga East Africa, niwe wenyine wagize icyavuga. Byarabaye. Na Perezida wa Kenya yaramushimiye. Babiri bonyine gusa. Yego. Nkamwe mu bifata gute rero kubona Afurika hafi ya yose, kubona ibihugu n'ubundi byajyaga bifasha u Rwanda, Ubwongereza, Amerika, ibihugu by'Uburayi batamubwira ati twishimiye intsinzi yawe, nkamwe kuri mwebwe bisobanura iki Obedi? Urumva uko biri kose abantu baranariza nk'uko nuko turi kwanariza bakareba amatora bakabona ubu itegeko nshinga ryahindurwa ibyo bihugu byinshi cyane cyane byavuga ko
birimo tekinike no mu bihe by'amatora rero no mu kwiyamamaza cyane cyane yaba ambasaderi y'ibihugu by'i Burayi ndetse na ambasaderi y'Amerika barekaramaga cyane ku cyatumye bakandida nyabajyane batagiyemo n'iki ntibigezeho no mu itangazo basohoye bavuga ko ntabwo amatora agenda indorerezi z'ibihugu bya Afurika zo zavuga ko ibihugu byose byakabaye byigira ku Rwanda indorerezi z'ibihugu byo muri Afurika zaje zihari. None Obedi Ndahayo, mbere yuko dusoza twari twasezeranyije abatwumva yuko tuza no kubaha no kuvuga igipimo cy'ukuntu ubu ibintu bihagaze nyuma yiyongerwa amatora nge nibyo mbona n'abaherekeje ni imvugo yanjye rwose Obedi, ntago ibyo ngibyo nibyo nge nemera. Igipimo cy'umwuka uri mu gihugu wa politike w'ubuzima busanzwe ubona bihagaze gute? Ese abantu baracyabigarukaho kuri ibyo by'amatora, wenda aho binywera akayoga mu giturage aho ugiye gutara amakuru barabyongorerana baryana inzara, bimeze gute? Tubwire muri makeya ukuntu ubona abantu bagize, kuko hari abavuga bati hari nk'abantu bari bari inyuma ya Diane Rwigara ubu ngubu bagenda baburirwa irengero, abandi abo ngo bari inyuma ya Frank ndetse nabo ngo hakaba hari abatotezwa. Baracyagaruka mu buzima busanzwe ku mugaragara kuri ibyo amatora, cyangwa iyo binywera agacupa bakongorerana batari ko wenda byagenze gutya, cyangwa se bizagenda gutya nyuma yaho, bimeze gute? Wenda uretse nk'abo baba bamaze kugaragara nk'uko ushize harabize bivugwa ko hari abarwanashyaka mbere y'umunsi w'amatora abanyamuryango ba Muvoma ya Diane bagiye bambaye imipira ye mu kubaka ibyumba by'amatora bagatwarwa na polisi, nyuma baza kurekurwa uwo munsi bareba ariko ahandi nta kibazo, nta muntu nta bikorwa birimo yaba gushimuta cyangwa gutwara abantu, nta bikorwa bindi cyane cyane birimo by'umutekano mu kiwari cyane. Impamvu kandi nuko n'ubundi nta kidasanzwe cyabaye, amatora yabaye mu mutuzo, abantu bari batuje, nta wendaga kuba ari bwigaragambye cyari buteze kandi kajagari. Hanyuma kandi yaba wari ushyigikiye Diane, yaba wari ushyigikiye Frank, yaba wari ushyigikiye Hayimana cyangwa na Barafinda n'abandi, n'ubundi ntiyaramushyigikiye azi ko ari butsinde, n'undi azi ko aramushyigikiye azi ko amatora yari buyatsinda. Wenda hari ibindi yabaga ari buharanire ko bitari ukuvuga ko ari butsinde amatora, kuko amatora yari yararangije gukorwa. Rero numva nta n'ibindi bintu biba biri bwitego inyuma yaho kuvuga ngo nk'uko mu matora yabaye nta kavuyo kabayeho, kuko byari byarateguwe imbere n'ibindi numva na nyuma yaho nta uburyo abantu biteze, abanyarwanda biteze n'irahira ryo watora. Ariko ndagaruka ku kibazo cyanjye, iyo wigiriye nko gutara inkuru cyangwa se ukanyura ahantu wenda ukitse imirimo yawe ugiye gufata nk'ikirahure cyangwa uri kumwe n'abagenzi bawe, ese mu mvugo yabo hari ikintu kigaruka ubona kigenda kigaruka? ndimo ndagaruka utabisize abaturage babishije cyane kandi urubyiruko rwateye amatora rwose ari imvugo urubyiruko rw'ino rusigaye rukoresha ngo bishe imiti, bishe imiti ngo kuba batarashyizemo Diane cyane cyane niyo badorokati yaza ngo bishe ngo bishe imiti, ko imiti kuvuga ngo kwishe imiti kuvuga ngo barababirihirije muri make bishe imiti. rero babagaruka cyane cyane bavuga ko Diane yaba ari mu matora ajya gusura, bari kuboneka ibindi bintu bitandukanye n'ibyo babonye, ariko ibyo n'ibyo bavuga ko iyo niyo mvugo ubu igezweho abantu bavuga wenda ku buryo bwabo nyine bati bishe imiti, ukaba wumva icyo bakubwiye.
iyo ugiye se hirya, iyo ni imvugo y'abajene y'urubyiruko, iyo ugiye hirya mu giturage cyangwa se mu kabari aho winyuriye, ese ubona abantu bagishishikajwe no kugaruka ku byaranze amatora cyangwa imihigo Paul Kagame yemereye abantu ibyo azakosora bitakozwe, hari icyo bibashishikajeho mu zindi mvugo uretse abo ngabo bavuga bati bishe imiti? urumva ngaruka kuri aho umukandida barashinga batingiye rwose. ndashaka ko cyane cyane mu byo yasabye nyuma perezida amavuga gutora bati perezida Kagame azakomeza kiriya kintu cyo gukuraho imisoro y'ubutaka n'ibindi. bafite ibintu bagenda bavuga basaba, ariko nta bidasanzwe abantu bavuga ko basa nk'abakomeje ubuzima, kuko bicaramo nk'ubwira kuko iyo ikintu wari ukizi ntabwo na nyuma wakurikira ibindi bintu byinshi, waba uzi ngo ikintu ni uko kigomba kugenda. ntabwo byari bunsaba imibare myinshi kubara ngo hagati ya Frank Habineza na Kagame na Mpayimana ngo ninde uzatsinda. bisaba umuntu ajya areza imibare myinshi. none reka dusoze ikiganiro cyacu. Obed Ndahayo twibutse ko ari umunyamakuru w'ikinyamakuru Intambwe gikorera i Kigali mu Rwanda, ariko gifite n'amashami hirya no hino mu turere, mu ntara zose z'igihugu. Mu binyamakuru, mu bitangazamakuru, ari ibyandika, ari ibikoresha amajwi no kuvuga radiyo cyangwa ibikoresha amashusho, hari ikintu kikigaruka ku byerekeranye amatora cyangwa ni imvugo ishaje byaribagiranye? ntabwo uretse kugarukaho ni ukwitega irahira ry'umukuru w'igihugu. nta bakandida noneho by'abakandida bariho bavuga, yaba Frank Habineza yavuze ko rwose agiye kuva muri politike burundu. ababajwe cyane n'amajwi yageze no kuba yarabashijwe na Mpayimana, kuba arimo avuga ko agiye kugaruka muri politike. ibyo nta byinshi cyane biri mu bihugu. ni ikigaragaza yuko ubwo itangazamakuru ry'imbere mu gihugu ritakigaruka kuri ibyo by'amatora kandi Kagame ataranarahira, ni ikigaragaza yuko ntago n'ijisho ry'abanyarwanda ntago n'ubundi byakurangiza umuhango ntago bishishikaje abantu, niko twabivuga. kuko none zo twagaruka kuvuga wenda ngo tujye kureba ngo tuvuge ngo ngo nakoze ubushakashatsi menya ko hari amajwi atayibwe cyangwa ntabibwirwa n'iki. nuko tubigarukaho cyane ni ukuvuga ngo hari ibyo utari n'ubwo ubushakashatsi turirimite twaririmite, ubwo tuba tubujijwe no gutangaza kimwe n'indorerezi zose byavuye mu matora mbere y'uko bitangazwa na neza. yambaye umuntu yabaga wavuga ngo bari bimwe amatora yarabaye ko bagiye batora umutobe, byamaze gutangazwa na komisiyo burundu, imibare yaratangajwe, ibyo amakuru n'ibyo batangaje. Obed Ndahayo, urakoze kutugezaho uko umwuka uhagaze mu Rwanda, muri Kigali, nyuma y'intsinzi ya Kagame ikomoka ku ihindurwa ry'itegeko nshinga. Turagushimiye rero Obed Ndahayo, turarikira abari badukurikiye ko iki kiganiro twagikoze ku bufatanye bw'ikinyamakuru Intambwe n'ikinyamakuru umunyamakuru.com, kikaba cyari kiyowe na Taxi Semana afatanyije n'umutumirwa wacu ari we Obed Ndahayo uri Kigali. urakoze cyane, turabashimiye natwe, kandi turarike n'abatukurikira yuko bazaduha ibitekerezo kuri iki kiganiro, ndetse tubararikira yuko mu kiganiro gikurikiyeho tuzaganira ku bibazo byugarije itangazamakuru mu Rwanda, harimo no gutekinika inzego z'itangazamakuru, bagashyiraho amashyirahamwe adafite aho ahuriye n'itangazamakuru bagamije inyungu, ndetse ayo mashyirahamwe navuga y'abaringa akaba aterwa n'inkunga ndetse n'inzego za FPR Inkotanyi, inzego zimwe
ziyobora igihugu. Tuzabigaruka mu kiganiro gikomeye mu itangazo umaze kugeza ku karubanda wamagana ayo mashyirahamwe y'abaringa. Urakoze cyane Obed Ndahayo. Murakoze cyane, turashimye Tarfisa. ubw'inganzo yasobetse n'umunezero, imyirongi n'impanda n'ibivange binyurusore.